kugendera mu rukundo. Ntukunde ko bibaye impanuka, bibe mu mutima, bibe ubuzima, bibe ikintu ugambira buri munsi kugendamo, ko nibwo buryo uzaba uhagaze mu mbaraga. Twabibonye ndashaka ko ukwizera gukora gusunitswe n'urukundo. Hanze y'urukundo ukwizera ni guzashoboka, kandi ni kwizera niba kudashoboka hazaba gushidikanya no kurushizi bw'Imana. Kandi ibyo nimba bihari nta kintu dushobora gukorera ubwami bw'Imana ngo tusunike imbere cyangwa ngo twimure imisozi. Urukundo ni ikintu cy'ingenzi. Ntabwo ushobora kwipermeta kureba undi mwene data cyangwa kuvuga ibintu n'umwami ugatamuvugaho. Cyangwa iyo urebye mwene data, kandi simvuga mwene data, abene data bose bo kwisi, abakijijwe bose, umuntu wese wavutse ubwa kabiri, iyo umurebye ubona iki? Umusanzu ukwiye kubona ubwiza bw'Imana twavugaga. Mwene data, ndakubona mu bwiza bw'Imana. Iyo ari yo shusho ubonamo ubwoko bw'Imana, nta nundi aza kukubwira indi shusho uri umwemera bati mwene data ibyo ni hagati ye n'Imana. Paulo yavuze ngo wowe urita ku by'abandi, umukozi wundi nimba yaguye umukoresha azamuzamura. Niko Paulo avuga. Kandi umwami nuko adiringa n'abantu kenshi. Yabwiye Petero wowe abubwira urupfu rwe ukuntu azapfa. Tuzapfa bagufashe bakubambe. Ariko igihe yabwiraga Petero yahindukiye abaze mwami nose yuwe aba avuga Yohana. Kandi gitangaje kigaragaza ko Petero atari yishimye. Yohana isa nkaho yari we muto muri bose. Kwevuga wari umwigisha niwe waryamaga mu gituza cya Yesu, niwe wari muto. Ariko gitangaje n'usoma Bibiliya, Petero yavuze ngo mwami ngo uyu mugabo wese ngo ahita mugira nkaho amuruta cyangwa bangana. Ngo uyu mugabo wese bite? Umwami yamubwiye ati ibye ntago bikureba. Mwani magambo wowe wite ku byawe. Kuma wese avuga ati nimba ashaka ko azabaho kugigiye nzagarukira wowe bigutwaye iki? Nakubwiye bikwerekeye. Umukristo nawe abwibwira attitude. Bene data mbabona mu bwiza bw'Imana. Mbabona ishusho y'Imana. Mbabonamo gukiranuka kw'Imana. Kandi ntabwo nzemera umuntu aza gupoliwa ishusho mbona wizeye Yesu aze kumbwira ibitandukanye. Icyo nzakora mutima wanjye ni icyo na contribute ku bwami bw'Imana no gusenga. Mwami ndakweretse mwene data ibyo yabacamo, umukomeze uzamura agendere mu nzira zawe, asoza umugambi mufiteho. Ariko ntabwo nzaparticipa mu gukoresha ururimi rwakaremye ibyiza mu bwami bw'Imana dukoreshe mu guca intege ubwoko bw'Imana. Oya tumama mashimisha kuko dukoze bitandukanye nibi. Paulo araduha impanuro yuko niho twisanga mu ngorane, kandi ingorane zikomeye. Ingorane rimwe na rimwe ntabwo umenya impamvu ibibazo runaka urimo uracamo bidahinduka. Hari umwanya wo kwicara utekereza urimo uragendera mu rukundo cyangwa wa stepinze out y'urukundo, utangiye kugenda muri ambition zawe kwirebaho gusa. Biravuga ngo ntimukabeza bakazitereyemo, ariko ku rundi ruhande avuga ngo ntimukabe abareba ibyanyu gusa, ahubwo murebe n'inyungu no kumererwa neza kwa bene so. Paulo rero aduha warning uvuga ngo bamwe muri mwe muhura n'ibi kubera ko uyu mubiri uduhuza mutawitwararika. Abongereza baravuga ngo this is a serious matter. Urukundo ntabwo rw'abanyantege. Urukundo ni ubw'umuntu ukomeye. Umuntu ukunda ni umuntu ukomeye.